Smith anga zabiriwe. Niyo biwe ryimbana. Ebana umva na jirango uganiriza abantu gatoya cyane bakurikira channel yange ya YouTube Rugimana Talk Sport. Hari bibazo nari mfite kukubaza aha ngaha nashaka kutusobanurira namo gatoya. Hari inkuru ziriwe zivuga yuko ikipe ya Gasogi yaba igiye kurekura nubwo iyi kipe itarabyemera ku makonte yayo yose na check inza ndareba nagerageje kubaza abantu ba hafi nta confirmation n'imiraba ototari ivuga wenda ko umutoza yirukanwe cyangwa iki umutoza Kasambungu kwirukanwa mu kipe ya Gasogi United kabisa byaba ari byo bihagaze bite mu nkuru urikumva ngaha mu gikonzi kuri umuntu ukurikira cyane football hano mu Rwanda n'umujyi wiriwe ubyandikwa bivugaho Kasambungu ashobora gutandukana n'ikipe ya Gasogi yewe n'inshuti za Kayisimbo hafi umuyobozi w'ikipe ya Gasogi byari bitangazwa ko bamwe bavuga ati Kasa yirukanywe amakuru agizweho mu kanya mugoroba avuga ko Kasa ashobora kuba atarayirukari bivuga ko baba batandukanye ariko umuyobozi we yabihakanye yatangaje ko rwose amakuru atariyo gusa niyo byaba bitari byo ubushamiranye bwo bwarabaye kandi ubushamirane bigaragara ko ari ubwumvikane buke nyine bw'imikinishirize y'ikipe cyangwa se kuba baratsinzwe na Kiyovu Sport ibyo ni ibintu bimaze kugaragara mu mupira w'u Rwanda ko precision n'abayobozi ntabwo bifata nka precision precision abanyamakuru ntabwo bifata nka precision precision twayigize competition kandi competition kubera ikiba competition nuko umunyamakuru aracara akavuga ati Kiyovu Sport igomba gukina na APR Karekezi na Zatsina ntagira icyo atubwira urumva Perezida wa Gasogi akicara akavuga ati abanyamakuru bavuze ko Kiyovu idutsinze n'abakitwaguze ntaho ibyo watubwira urumva agahamagara umutoza mugenzi we cyangwa perezida agahamagara umutoza ati ejo nagutsinze umutoza tukabatekerezaho umutoza tukakureba Jean Luc yamenyeranya na Kaneza bagakira neza cyangwa se runaka ariko umuyobozi we sika ashaka kubyumva washaka gucuma umujyi bavuga ati yatsinze Kiyovu No, ariko precision ni precision nge reka mbwire nabyumvishe from day one ikipe ya Gasogi kina match ya mbere gatsindwa sinibuka ikipe yayitsinze niba nihe na imikicu cya kabiri ni ikipe yazamutse gurira bitatu kimwe so nge numvaga ari ni precision ni match ya mbere ikipe yahinduye abakinnyi hafi 10 yazanye elements zigera mu 10 ikipe yazanye umutoza mushya staff yarahindutse ibintu byose numvaga kandi bamaze amezi 8 badakina numvaga ari ikintu cyumvikana neza cyane kuba niyo yatsindwa bitatu ku ikipe iri kwitegura n'undi ifite amarushanwa ejo mu gitondo numvaga ari ibintu byisanzwe byahatari ku precision mu Rwanda abayobozi cyangwa abanyamakuru bayifata gutyo kuri iyo level ko nge ni okay nkurikira umupira mwinshi w'i Burayi cyane ariko precision ndibuka precision Madrid yari iri muri America itsindwa na Manchester City bitego 4-1 Basa ne bayimaze na Raheem Sterling ariko byari precision yaraje umwaka itwara Champions League nundi riyongeza nundi riyongeza hanze warabizi kare precision precision ni precision ariko mu Rwanda ntabwo ufata nka precision ni gute ikipe nka Chelsea kina na Gasogi igasimbuza umukinnyi suko yakani ya match riri byarabaye se iya byarabaye ni gute ikipe nka APR tumira Kiyovu Sport APR bakinye bose no mu ikipe y'igihugu cyangwa batoya badutsinze byagenda bite bavuga ko badutsindisha ba benchiri nuko umenyereza amaguru abakinnyi bagakina iminota myinshi ya precision aha ibyo nibyo uvuga ikindi kibaho urumva iyo utsinzwe haba ari umufana haba ari umuyobozi noneho byajya kuri medi babara ko rugimba natsinzwe match ntabwo ariko byakagenze bakanakora kritike ko runaka atigeze ashoboye ikintu mutangazanzi yuko uri umunyamakuru ukomeye ukora ikintu cyo bita local news nemera pe kandi ukurikirana aya makuru yose kuki mutari gukura abaturage kuri iyo level n'abo bayobozi ba ekipe mukabashyira ku yindi level precision ni precision ahubwo niko twayibashyizemo twashyize abantu ku gitutu twacumye abatoza bitiyaminiya umutoza zane abakinnyi ari abakine baro badafite igitutu igihunga twakibashyizeho abanyamakuru nabo bagenda mu kigare cyacu cya media abayobozi nabo bajyamo ku buryo umutoza yaka gukina match kugira ngo ataza gutsindwa abanyamakuru bakamwataka kubera iki ni gute ikipe nkariyo ubu tuvuga rimaze gukina match amikana izinjira muri competition iz'amakosa yayo ariko nyine ratinyira ngo ati dutsinzwe na muri uzaza kuri stade uzaza asubira zabajyahe muri covid nagume mu niye batazabaza kuri covid ariko rwose aya bazahita bamenya ko twatsinzwe bano bagaba bagabeza amafaranga karabwe tenye ifaranga itabwa ati oya
urumva imyumvire iri hasi ariko uvuga ngo wowe Rayon Sports akaba fata abajeniyoru babo babakinyi bose eshaka gutiriza bose ugakina amacho mekare kugira ngo irebe arushaho kohereza handi hano ariko isezera n'umukinyi itamuzi yagira akitwara neza kubera iki gutinya amacho ariko rero reka mbwire mutangaza iki kintu kirakemuka gute rero nitangaza ngo kubera ibihaza haguruke Gomaya pe nige gukina Gomaya yego yanganyije na Rutsiro umunyamakuru azicara gute ah Rutsiro Gomaya n'itsinza pe atwara ko muri sise yaragaragaraga ni guta pe itsinwa ni kipe mu cyo inganya ni kipe mu cyo cyakabi ngo ya ngo ni kipe bigaragara ko yanawe yarekanaga amarenga ku delicious nabo bahita bareba ko ari pre-season ako pre-season nawo ngereka mubwire mutangaza ahubwo ngenzi yuko muri pre-season abantu bagerageza bagakina match zikomeye ariko bakazanamo n'intoya bakagerageza kugenda babalansa ikipe ziba hari itime zigabanyura ritme umukinnyi doko ugasanga nk'ikipe ya mbere iminota 45 bakinishije imwe indi iminota 45 bakinishije indi ukabona ibintu byose ukabona mu mukino ejo nti twarebaga kwa Klopp bakinaga muri za Austria ibyo uvuga niko mu mpira akaba yugenda muri pressure mu Rwanda ku Rwanda siko bifata niba musanze yagiye gukina inyagatare meya akaba gahunga ngo ikipe yagiye guhura n'indi ahita bati ikipe yacu mu gutsinda kandi na premier bo Nose ni football. Nza kumva runako yadutsize. Nose ni football. Yena gari football mutangaza. Nina ngo nyine niki kigwereka president ngo fata nka tri competition. Wo fata ku competition. Wowe president ni rwa tari Rwanda tari buru bikombe gitwa gaciro. Yego. Uzare wo gitsinzwe ko mutoza utamwirukana. Amahe. Byarabaye se ari wirukanwe. Yezu bize wirukana batoza uvambe yirukanwa tese. Kumbe. Pre-season yo mu Rwanda ntibaho. Pre-season yo mu Rwanda ni competition. Kandi kizaje gakutwa match 3 za pre-season leta ahubwo ataha mutoza n'ubundi atubeshye. Nta myitozo. Ntagende. Ariko ntago tuzi umupira. None se Gasogi yari ikinyi match akangasi ya gatandatu. Match ya gatandatu ikinze mu match 2 muri match 3. Ako mutangaza. Ken siko muzi ko ari umuntu z'umupira. Yamwirukana kuko yatsinzwe na Kiyovu cyangwa yamwirukana kubera ibibanza ibibazo byari birimo wenda bya management ntago ari ibibazo bya management biramutse binabayeho wenda ariya namwirukanye reka tuvuge gutyo we ubwe yifashe telefone ahamagara Karekezi arambwiye ati mwabuza na bisi nyibohereze nzi batsinda ndo bambwiye ati nyamara bitegura bitsindwa then your pressure yatangiye nagari ya competition i pressure ya pre-season yo guhamagara Diversaire ngo ngiye kuba nyagira urumva biza kugenda bite wowe tuzwe ati ikipe yacu ishaka kureba ko yarema zacu zikina ucicika ariko mu Rwanda pre-season umuntu avuga ati sinshaka kumva ko mukuru atsinzwe na Muhanga umutoza mukuru agahita abyumva agahita ajya kuri pressure iyo apangaga byose akavuga ati mukuru yatsinzwe na Gasogi itsinzwe na Muhanga ubu nakina nariyo mutangaza reka umutoza mukuru nta kintu ngiye kutwereka reka nkubaze ikibazo nkatwe nk'abafana benshi bakurikira umupira dufite ukuntu reka mvuge ngo ngiye nk'umufana kuko wendaye makuru yo mu Rwanda sinkuna no kuyajyamo cyane no kumenya n'ibyawe byinshi menya ibiri ngombwa ariko reka nkubaze ko twebwe hari abafana bameze nkanjye wenda babumva ko pre-season ni pre-season akumva nta n'icyo binamubwiye nizo nize rezita nta kintu no kuzimenya ko zinaha we icyo kinene ni ukumenya ngo karandiriza soka ryari tuzakina nande ku munsi wa mbere ibyo bya pre-season nkanje ngiye for me I don't care sinarazi nama kipe ngo yanukiye naya ko sina nabyitayeho sina nshaka no kubimenya ape nyeruka Gasogi ngo yakinye na Kiyovu ngo agiye gukina na Etincelles na Marine ntumbaze nizo ziritabo zagenze gute urumva ngiye icyo mashaka no kumva ngo okay bafite match nyinshi mu maguru bari kugira muri iyi minsi y'amezi 8 bamaze badakina nicyo kintu nkeneye kumva sinkeneye kumva nge interview ngo umutoza ngo bavuze ibi n'ibi hari abafana bameze nkanjye bafite understanding imeze gutyo nge niko mbyumva ko nkunga ubu nge numva ngo pressure ngo zabaye ngo muri pre-season ngo abaye ibi n'ibi ngo sizimwe hari cyo numvaga hari radio ndi kumva uravuga nk'un professionnel abantu bose bamaze kwishyiramo ikintu cyitwa gute niba umutoza amashami agiye gukina na Tanzania Tanzania aje kigari muri pre-season ibikinye match amikare usanga simbuje umukinyi umwe cyababi kubera iki natsindwa utuzana ibyo igitutu no shyiramo ikipe imwe ya mbere
igice cya mbere indize kujyamo mu gice cya kabiri abakinnyi bose urebwa kuko mu Rwanda barakubatsinzwe no ntago bagomba kujya kuri iyo level eh ikibazo ikibazo ariko mutangaza reka mbwire ngufata nk'umunyamakuru ukomeye hano mu Rwanda ukora roko news kuki ijwi ryanyu mutaririzinga nk'abanyamakuru mukuri cyo kintu nimba hari n'abafana wenda bafite ubwo bujiji bungana gutyo wenda reka mvugite ubujiji kuko pre-season ni pre-season abafana oya harabafana huko abafana bagendera kuri twe ibyo tuvuze no ntago bagendera mu imwe bwo barabareba ngo kubanga iki abahanga baraducharinginga bakajya ku kibuga n'iki cyose ariko abandi ahita fata muri wa mutwa uvuze ngo uyu mutoza yitwa Eric Nshimana yamenye gutsinda gasogi ntakigenda Eric akwiye kwirukana abantu bose gato mfatiye press no ariko abafana b'abahanga bahita bavuga ati uyu muntu ari kuri level ya education kandi president ahita ashuwa mutwe ati maze iminsi bategera itike z'indege n'ibyo byose cyangwa na bategera bisi kumutsinzwa kimwe nibwo n'umupresident yavuga ati wa mukinyi waraturiya nawe ibyo byacu na hamwe itangazamakuru kugira icyo mukora mutangaza ine twakabaye tugira icyo dukora ariko natwe ubwacu ndwe tubiteze umuriro twe tubyogeza twe tubyogeza twe tubishyiramo ingufu Rugimba na yatoje Sunrise kubiswe match eshanu za Mikare Rugimba na kigaragara ko ari umuswa ayo matubishye bagahita bakwirukana ntago ahubwo ugiye numva itangazamakuru ryakombye guhamagara umutoza ukavugana nawe ukamubaza bimeze bite utsinzwe match eshanu uri gushaka kureba iki kugeza kuri ubu ngubu akabasobanurira muri tekinika kwereka ko of course akagusobanurira kuko nicyo kintu utenye kumva ntabwo ukeneye kwivanga ariko wowe uhita ubishyira amaranga mutuma uvuga ati umutoza arimo arabeshya amagambo y'imeshi arabeshya kandi CV tuzi umutoza tuzi CV sipfu uyu munsi uwitwa Asani n'inshuti yawe yatsinzwe n'ikipe yitwa Intare akana kari karimo kitwa ndetse tikaramucenzi arakambakamba ariko wasanga ati nta n'ubundi wari umureyo sha apereke guceho undi watwije moto bahise bamwirukana